Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva aho muri hose. Imana ibaha umugisha kandi ndizera ko muri amahoro. Ukuboko kw'Imana ishobora byose kuri kumwe namwe mu byo muherereyemo byose. Turacyakomeje rwa ruhererekane rw'imigani miremire tugenda tubabwira kugira ngo tungurane inama, twumve ubumenyi runaka bwari bwihishe muri iyo migani. Mbere ko dutangira kandi, ndagira ngo mbibutse dukore subscribe cyangwa se s'abonner, tunatanga n'ibitekerezo. Umugani rero tugezeho ni umugani w'umugore n'inzoka. Habayeho umugabo ashaka umugore, barabana. Igihe umugeni ataratwikururwa, abona inzoka yabaga kwa sebukwe, ariko bo ntabwo bari babizi nyine ko iyo nzoka yahabaga. Iyo nzoka yari inshira kabutindi. Bukeye rero bene urugo bajya guhinga, umugeni bamusiga ku rugo. Bajya mu murima, inka zimaze guhumuza, ya mata bakayatereka. Uko batashye bajya kureba bagasanga amata ibyansi byarumye kera, nta kintu kibereyemo. Bakumirwa ariko bakicecekera. Basubira guhinga ku wundi munsi, bavuyeyo nanone barebye aho amata yari ari, basanga ibyansi byera, baricecekera. Ababyeyi rero batangira gukeka umukazana wabo n'umuhungu wabo. Nuko rero ngo birakomeza bikajya biba gutyo, biba gutyo, ababyeyi nabo bakabakeka. Ariko rero nyine bakavuga ati: "Nta mugeni twazanye, ntawe, ni igisambo gisa." Nuko ngo hashire iminsi rero nyine ibyo ngibyo biri kugenda biba, baza kubashirira ikinyoma. Babaza mbese bababaza bati: "Aya mata ajya hehe ko ari mwe musigara hano ku rugo?" Abana bararahira cyane ariko banga kubyemera nyine. Umugeni rero bamushyira mu kantu, aragenda ashiraho, asigara angana n'akatsi kumye. Iwabo nabo rero basigara bavuga bati ko umwana wabo yagabwe, mbese nyine ko nta hantu yagiye. Nuko baramuraguriza rero biracika. Umupfumu ati: "Umukobwa wanyu yatawe n'umuzimu wa nyirasenge." Nuko babaga ikimasa cy'impigu, babigenza uko umupfumu yabibabwiraga, ariko biba iby'ubusa, umwana araremba. Kwa sebukwe rero, nkiri kuri iyi ngingo, yabumva ukuntu bavuga ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Umupfumu hari igihe yakuryaga utuntu kandi akakubeshya arimo ashakisha, yenda rimwe na rimwe ku bw'amahirwe bigahura, ariko hakaba ubwo bidahuye nyine nk'uko yari ababeshya aha ngaha. Nuko kwa sebukwe rero basubira guhinga uwundi munsi, umugore asigara mu rugo wenyine, akaba yari ateretse amata mu nkongoro yayishyize ahagaragara. Igihe cy'amanywa rero, ya yandi y'ihangu nyine, hagaragara habona neza, umugeni ngo ajye kubona abona inzoka iramanutse, ishora umunwa mu nkongoro. Umukobwa muzima ntiyazuyaza, ako kanya aragenda arayicakira, rurajigitana, ruri hasi, ruri hejuru, ruri hejuru, ruri hasi, reka sinakubwira, inkingi z'inzu barazishika. Akomeza kurwana nayo, ariko amaherezo byatinze kandi yarembye, aza kuyica. Bene urugo rero batashye babona inkingi zashize mu nzu, ibyansi by'inka byabandagurutse hanze. Bakikubita amaso induru iba ndende, baravuga ngo noneho si umugeni ni inkunguzi, ngo ni umusazi, bamwita akazarusenya. Nuko bajya mu nzu, basanga umuntu yabaye intere yegamiye inzoka imwe yandi yari yayishe, ariko kubera barwanya umwanya munini cyane bituma ashiramo akaba nyine imbaraga zigenda, aryama aho yari amaze kuyicira. Bo rero ntabwo bari bigeze babona iyo nzoka aho yari yayiciye yayishyize. Nuko rero bagira ubwoba, baratabaza, bahuruza abantu n'abandi. Bahageze bo bashaka kubabwira bati: "Muze murebe uyu mukobwa, ni umugeni, ni umusazi, ni iki?" Nuko ngo bahagere rero bamukubise amaso, batuka ba bantu bari babahuruje, ba bantu nyine abo bari bahurujwe. Ngo bahagere batuka ba babyeyi nyine bati: "Dore umuntu arapfa aho mwamurwanyeho mukamuramira, none muratabaza gusa muvuza induru." Nuko abakuru muri bo rero bamuvugiriza inzogera mu matwi, umugeni arahembuka, inzoka barayihamba. Nuko umugeni baramushima cyane, abamubeshyeraga barihohora. Se na sebukwe, ise ariwe na sebukwe nyine. Batangira kumukunda cyane, baramurata, na nyirabukwe ni uko. Umugeni rero akirira ubwo atyo, abihawe n'ubutwari yagize. Barubaka rurakomera, aratunga aratunganirwa, arabyara arashyingira. Si njye wahera hahera umugani. Inama twakura muri uyu mugani, inama ya mbere ni ukwigengesera. Hari kenshi duhura n'ibibazo, hari kenshi duhura n'ibitugose, hari kenshi duhura n'intambara, ariko burya kudahubuka, ukigengesera, ugafata umwanzuro wa nyawo ni ikintu cy'ingenzi. Inama ya kabiri twakurayo ni ukwirinda umwanzi bishoboka. Umwanzi wawe iyo umuhaye icyuho akumaraho abantu n'ibintu. Umwanzi iyo umuhaye icyuho arakurindagiza. Umwanzi rero ntabwo ari uwo kurambura amaboko, wo kuramburira amaboko. Umwanzi ntabwo ari uwo kureka ngo yisanzure mu byawe no mu bawe, kuko washiduka yakumazeho abantu n'ibintu. Inama ya gatatu twakuramo hano rero ni urukundo rwa kibyeyi. Ababyeyi rwose babaye ababyeyi gito, bari bagize mbere barabanza baragenzura, ni byiza. Nyuma n'aho bamaze kugenzurira, baza gusanga babonye ikibazo ko cyakemutse, aho batarebye bati: "Mwana wacu, ko inkingi zakutse? Mwana wacu, ko ibyansi byanyanyagiye hanze?" Bo baza ahubwo bavuze induru bati: "Muze murebe umusazi." Ntibarebye icyatumye bimera gutyo. Urukundo rwa kibyeyi rero ni ukwegera umwana ukamuba hafi: "Mwana wanjye, ndakumva, ndakureba, turi kumwe mu bibazo unyuramo, komera ushikame." Nuko ngahe nguko. Uyu mugani rero tumaze kumva wanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami, usohoka mu mwaka w'1971 muri Diyoseze ya Nyundo, mukaba mwabugezwagaho nanjye Biganza Bizira Ubwiko, Indashyikirwa, Rwema rwa Rukeratabaro, Inkotanyi, Minega rwa Gitinywa. Cawu cawu, naho utaha.